Rwarutabura. Rwarutabura. Umeze neza? Ntabwo meze neza ngo mucye wanjye arimo ararira nk'agahinja katabi. Uzi kujya kwa muganga umwana ugasanga arimo kurira. Urashaka ngiye ndimo ndarira abarize basanga bo bari. Macho watangiranye nayo. Ni macho ubonye gute? Bonye gute se ko bazana abantu bafite imisatsi imeze nk'abagore bacu tujya kutefeza muri salo wambwira ngo iki? Wisekera na skoro wanguriye. Gasogi ngo basubije ku gikombe. Sha yokoze kenisi amagambo yavuye nuko biba ape na amaze nta kintu ufite. Baza ngo baze wa mugabo we. Ndimo ndatinda abandi baranyine. Asigemo inota rimwe mutarakina. Inota rimwe? Nese apere yatsinze wa mugabo. Oya. Mwayirushaga abiri umusigaye mwirusha rimwe ariko mutarakina. None se imitego baduteze niyo bateze n'amakipe. Izo ndabirangiza kari Imana nambesha apere y'Imana. Yesu bicyama yabirebe. Kabaca umugabo ujye umugabo ubana abantu. Bagira urukundo. Bivuze ko ejo muratsinda Kigali. Wimbaza nuramuka ndayitsinda. Nataramuka uzasanga ndayitsinda. Yewe se banyita ruri wose. Wese taramutse. Nindaramuka nyine nafude. Twese twishimiye. Ndashimira Kenisi. Ndashimira abavandimwe, ndashimira n'abari bose n'abanyarwanda. Bishimira chape nta kintu ifite. Bazanye bidarapo bagira gute. Shima na sekirite wajanga shima n'abavandimwe bose n'umuvandimwe wose ejo nugushwanya gusa. Rwarutabo. Tujya mu bakobwa tuva mu bakobwa tuzangaho. Rwarutabo. Yego. Match zose nzi kubonaho. Ugiye kuntondekera ikipe 5 ukoze ukubona wowe nka Rwarutabura. Zizarangiza shampiyona zikurikiranye. Ikipe ya mbere ni Resport. Aha. Iyo ni ya mbere. Apex zabiya gatatu. Wowe twagiye ku mwanya wa kabiri. Wimbaza amagambo ntabwo nasangiye nawe. Ikipe ya mbere ni Resport. Ikipe y'Imana. Iya kabiri ape ni batayibira izabiya kabiri. Iya gatatu ajyani naisigali cyangwa ni police ntabwo yaza mu myanya yose. Ubwo nukuvuga ngo iya gatatu zaba Musanze. Harabura imwe. Police se nta Police ntacyo ifite. Yaguze abantu bameze nk'ibimuga bambaza. Yaguze amazina. Ngiye ikipe ya mbere ni Sport. Ape kabya kabiri. Iya gatatu ikaba police kugira ngo batazayihana kuko iba abapolisi bose kugira batazayimanura. Rwarutabo. Ikico cya kabiri. Kimbaza amagambo ntabwo ndari wawe. Sisangira nawe. Kankubaze rimwe rya nyuma. Kiyovu ni umukeba wanyu. Iri mu manegeka. Kiyovu iramutse imanutse wabyishimira. Batanze igitambo yarapfuye azizi. Yarankundaga ariko Kiyovu tugiye kwibabarira. Sport abayovu bose bashimire Sport kuko Sport nigiye gutuma Kiyovu itajya mu cyiciro cya kabiri. Mu buhe buryo rero? Uburyo bwawe isombe ntabwo bazanye gutema isombe Kiyovu itaramanuka. Bazatema isombe iwanjye Kiyovu itaramanuka. Kiyovu iramutse imanutse mu cyiciro cya kabiri byakubabaza? Wapi nta nubwo nakonya gufa. Aho Kiyovu Emedi niwumbabaza niwugira amagambo ameze nka Rwarutabura. Kandi Emedi ni umuntu uvuze ijambo rizima akavugisha ukuri. Ntabwo Kiyovu yamanuka n'abayobozi b'igihugu nabo bahita barize izamanuka yimba nta kintu bafite tubafashe tubaye inkunga nkuko nanjye banabarije ndi kwa muganga bandogeye mu nyama. Rwarutabo ikibazo cya nyuma. Tujya tubona amakipe hano mu Rwanda agura abafana. Aperi iramutse ije ikakwegera ikaguha amafaranga rwose wumva yaguhindurira ubuzima. Wakwambara umwenda wa Aperi ukayibera umufana. Nawe ucimbwa ishaje nta n'ubwo urukundo najya mu kuzimu. Murakoze. Urakoze Rwarutabo. Namwe murakoze cyane. Ariko nta muntu ushaka ngushimira. Wasanze kwa muganga ndiko n'umuvandimwe. Uramwemera cyane? Ndamukunda cyane. Uwo ni wo CEO. Rwarutabo. Uramwemera cyane? Ubu twajyanye i Burundi. Tujyana Afrika y'Epfo. Ubuzima busizeho.
uno muvandimwe twajyanye hanze y'igihugu aza kunsanga nari muri hoteli aza kuntwarayo niyo mpamvu mukunda kandi ntabwo abana yakicwa n'inzara nyikuri mwe na kandi ndamukunda ndamutse muvuze ese Rwarutabo wabonye ko Rwarutabo asigaye yambara Rwarutabo uzi ibintu uwo mugabo akora niwe muntu umva nkubwire kandi ndamushimira mama Gomez yagiye Kampala muri ino minsi uri umusore wiraza namubwiye agiye Kampala mama Gomez yasezera hambwa ati umaze umunsi w'ikirara mama Gomez aragaruka nimukunda Rwarutabo uwo mugabo muhagararanye rero nimuzajya muhora akakugurira agacupa ujye umenya ko amafaranga ayakura mu kintu bita printing niwe muntu wa mbere muri iki gihugu uri kumva kubaka niyo muntu twajyanye hanze y'igihugu amvana ahantu ndahano n'abatorotse Burundi arangije ndamukunda cyane ahubwo ndashaka na mama Gomez mugabire mugabire rushaho uzayimwambure ikibanza cyubake tuzavuga kandi ni uzacyubaka ni amaboko y'abari yazacyubaka kandi Imana izabaha umugisha urakoze muvandimwe Respa kina agaciro umwana asigaye ari umuyobozi Respa kandi abakunda cyane ndananiwe ndishimye ejo tuzakina agishona igikorwa ese uracyakora ahantu wakoraga Rwarutabo Sembezi banyita Rurose Monsieur Rurose yawe